Daniyeli bamujyanye mu kademi na Adolphe baramujyana he? Muraho neza mwese mwakoze subscribe kuri KGD TV Rwanda, ndizera ko mumeze neza. Shampiyona y'u Rwanda yarakomeje muri iyi weekend. Kuwa gatanu ikipe ya Rayon Sport yari yatsinze ikipe ya Polisi igitego 1-0, igitego cyatsinzwe na Tambwe Grual. Hanyuma ku munsi w'ejo APR FC inganya na Kiyovu Sport igitego 1-1. Kiyovu yabanje igitego, hanyuma APR FC iza icyishyura. Reka tubanze turebe ibyishimo by'abafana ba Rayon Sport, hanyuma tuze kugaruka mu kanya tugerageza kureba ese aba APR FC bo bimeze bite. Bakabikora bakoresha igitugu cyangwa imbaraga. Ubu aka kanya bamushimira Kiyovu, bamushimira Kiyovu, Kiyovu na APR, Kiyovu yabikoresheje. Ahubwo ko Pierre bamujyanye mu kademi na Adolphe baramujyana he? Adolphe baramujyana he? Hanyuma nyuma y'abafana ba Rayon Sport bishimiye igitego cyabo n'ubuyobozi bwa Rayon Sport, ukabona rwose kabisa barishimye. Hanyuma abafana ba APR FC bo ntabwo bemeranya n'imitoreze y'umutoza wabo Tarebo. Hanyuma nka ba Rujugiro ndetse na ba Sarupongo barihishe cyane. Hanyuma ariko abafana ba APR FC reka tubumve nabo icyo batangaza, bafite agahinda gakomeye cyane. Mana yanjye, mana yanjye, nk'inkoreye umurashyi wa mutoze, wa mutoza, turabyemera yuko pe mu bakunzi ba APR ntabwo tuzana umutoza, urumva, nta nubwo umutoza tujyana uruhare rwo kumuzana, ariko mu gihe agikina bino bintu ku makipe aya ngaya bita ngo ni matoya, mu gihe agifata uwo bita barafite akamubanza hasi, akamufata mu mpande, oya, agafata umukinnyi Mamadou akamubanza hasi n'agasinzira rya mani yanjye, mu izina ry'Imana ryarumva uwanyimura mu gatatu ntabwo nzaho ndi butahe. Ikibazo ufite ni uko yabanza hanze Gilbert. Umuntu bita Gilbert Barafinda Gilbert akabanza akagira gutya akabanza umukinnyi bita Mamadou hasi, mani yanjye, mu izina ry'Imana noneho. Kuko Mamadou yarusha William Togi. Mu izina ry'Imana nibibonetse ntabwo byari kuboneka nimba nimufashe. Uzamu arahamagara arya, ariko tubona Adolphe arimo adutsinda gatatu ukiruboneka ari ziri. Adolphe arabatsindisha. Oya, Adolphe urabona uko biri kose umunsi yakina, nubwo adutsindisha igitego, ariko uko biri kose hari ikintu yakoze, ariko icyo mbona ikosa rihari kabiri nyine coach wa APR. Kubera iki APR ki deuxième mi-temps ikina nkaho yananiwe? Nyine coach ntagikora akazi byagenze. Hanyuma ku munyezamu ninde utekereza ko aba amahitamo ya mbere hagati ya Iva, ya Adolphe, umunyezamu uyu ya munsi wa Pierre? none, oya, nashyiramo Adolphe bari kuri Rukura, aho kugira ngo nshyiremo Iva, Adolphe ntarigumemo. Ariko icyo twibaza namwe mureba fitness za APR. Nyuma yo kumva rero abafana ba APR FC ndetse n'aba Rayon Sport, ubu aka kanya Al Hilal yicaye ku mwanya wa mbere, bigakurikirwa n'amakipe arimo za APR FC. Rayon Sport yazamutse ku mwanya, za El Merreikh nazo ziri hafi aho ngaho na za Polisi, ariko amahirwe yo gutwara igikombe kuri Polisi ibyo bisa nkaho byarangiye. Mukomeze rero mukore subscribe kuri KGD TV Rwanda. Ndizera ko muzajya muryoherwa n'ibiri aha ngaha.